kuva hano mu Rwanda uja Kinshasa twari 96 twari twatwaye amezi 7 turwana n'amaguru kugera Kinshasa. Aravuga ati kugira ngo turwane amezi 7 yandi kugera Kinshasa ni kure cyane, reka dushake apanga operation y'inzira y'ubusamo. Ategeka ko ingabo z'u Rwanda zijya kuri Goma zigafata indege ya El Zahir zikayihajakinga zigashyira abapilote kuri Gunpoint bakadutwara ku kibuga cyitwa Kitono. Ndabizi neza ko rimwe wabivanye kuri mugenzi wawe cyangwa se mu itangazamakuru cyangwa abandi bantu baganira. Ushobora kuba warumvise inkuru y'igikorwa cy'akataraboneka kandi ntagira ngo cya gisirikare cy'ingabo z'u Rwanda zakoze mu gihe cy'intambara yiswe ya kabiri ya Congo yo kuva mu mwaka w'1998 kugeza mu mwaka w'2003. Iki gikorwa cyamenyekanye ku izina rya Operation Kitona. Iyo Operation Kitona ni igikorwa cya gisirikare cyakozwe mu buryo busa n'ubutumvikana ku buryo kugeza no mu kigisho mu mashuri ya gisirikare hose mu isi kubera ubuhanga bw'akataraboneka cyakoranywe mu buryo bwose bushoboka. Ndetse n'uwayoboye iki gikorwa General James Kabarebe ni umusirikare w'ibigwi bihambaye mu isi. Ibi byatumye izina rye riguma hafi y'abandi ba general b'ibirangirire mu isi. Uyu munsi ni umujyanama wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu by'umutekano. Iyo Operation Kitona y'akataraboneka rero nitwe tugiye kugarukaho ngo tukubwire uko yagenze n'uko yakozwe. Iyi ni Intsinzi TV. Wabategura iki kiganiro mugiye kumva n'Ibizimana Christian, naho njye wagitunganyije nkabange no kukibagezaho nitwe Rike Safari. Mbahaye ikaze. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha. Kiganiro mu kugitegura nifashishije inyandiko yitwa The Kitona Operation, Rwanda's Gamba to Capture Kinshasa and the Misleading of Nali. Ni inyandiko yanditswe na James Stegiska. Uyu ni umuhanga mu bijyanye na politiki n'umutekano mpuzamahanga ndetse n'amateka y'igisirikare mu isi, kandi uyu yabaye muri ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Kigali mu Rwanda kuva mu mwaka w'1997 kugeza mu mwaka w'2000. Byatumye umwe mu bantu bafite byinshi bazi mu ntambara yiswe ya Congo ya kabiri. Byanamuhaye ubushobozi bwo kwandika ku gikorwa cy'akataraboneka cya Operation Kitona. Mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'1997, ingabo za AFDL zari ziyobowe na Laurent Désiré Kabila zigaruriye umujyi wa Kinshasa binashyiraho akadomo k'imyaka 32 ku butegetsi bw'umunyagitugu umugabo w'igihangange kandi w'icyamamare Marshal w'umuzayirwa Mobutu Sese Seko. Izi ngabo za AFDL za Laurent Désiré Kabila zari zihuriyemo abanyarwanda ndetse n'izindi ngabo z'ibindi bihugu birimo Burundi na Uganda. Zikigera Kinshasa nta kindi cyakurikiye uretse kugeza Laurent Désiré Kabila ku mwanya wo kuba perezida wa Zaire, niko icyo gihugu cyitwaga icyo gihe. Ndetse mu byo hese akora mbere y'ibindi no guhindura iryo zina none kikitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubwo ni nabwo hesemo James Kabarebe wari umuyobozi wa gisirikare wa AFDL wari ufite ipeti rya koloneli icyo gihe ahita amugira umugaba mukuru w'ingabo z'igisirikare gishya cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. James Kabarebe mu byo yakoze byose kwari ugufasha Kabila ngo abashe kugira inzego zihamye za gisirikare, kuko ni waremye igisirikare cya Congo kubera ko Kabila ntacyo yari afite. Kabila amaze kuba perezida no kuryoherwa n'ubutegetsi, nibwo ibihugu bitifuzaga umubano we n'u Rwanda byari birangajwe imbere n'Ubufaransa. Byaje byereka Kabila uburyo abanyarwanda bari ikibazo muri Congo, maze nawe ko akabibona atyo maze ahitamo gutera u Rwanda umugongo, ahubwo afatanya n'abandi barurwanyaga barimo n'imitwe yashakaga guhungabanya umutekano w'u Rwanda no kugaruka gusoza umugambi wa Jenoside. Kwiyunga kwa Kabila n'iyi mitwe cyari ikimenyetso ndakumirwa cy'uko none aba bombi bashakaga gusenya u Rwanda nta kabuza. Gusa iyo migambi yose Kabila yabonaga ko atayipanga agifite ingabo z'u Rwanda mu gihugu cye ndetse na James Kabarebe akiyobora ingabo ze. Nibwo rero hashize igihe cy'umwaka umwe umubano mwiza wari hagati y'u Rwanda na Congo ya Kabila wahise wangirika ntiwaba ugikomeje, ndetse ubwo Kabila n'abamufashije mu rugamba rwo kwirukana Mobutu ku butegetsi nabo baba barashwanye. Mu bya mbere rwa Désiré Kabila yahise akora ni ukwirukana ingabo z'u Rwanda zari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. N'ubundi yahereye kuri James Kabarebe wari waramuhaye serivisi z'agatangaza zo kuyobora urugamba rwamupfumbatishije ubutegetsi, aho yamukuye ku mwanya wo kuyobora ingabo aranamwirukana. Undi nawe akora ibishoboka byose ataha mu rugo. Kuri inshuro u Rwanda rwese rubibona neza ko Kabila yari arugambaniye kandi rwarakoze byose ngo agere ku butegetsi. Byose yari abyirengagije akaba yari agiye gukorana n'imitwe irurwanya mu ntambara bari bagiye kurugabaho. U Rwanda narwo ntirwari rwiteguye kubona ibyo biba, ntabwo rwari rufite impamvu n'imwe yo kubyemera. Ubwo narwo nibwo rwafashe umwanzuro wo kumutanga rukamugabaho ibitero atari isuganya.
tariki ya kabiri z'ukwezi kwa munani umwaka w'1998 mu mujyi wa Goma hahise haboneka ingabo z'igisirikare cya Congo FARC zari ziyobowe na Majoro Sylvain Mbuki zahise zigumura kuri Kabila zigaragaza ko zitemeranya nawe mu mitegekere y'igihugu. Ako kanya izi ngabo zikigumura zikanatangaza ko zitagishaka kumwumvira, abajyanama be ba hafi bahise bamubwira ko izo ngabo zari zigiye gufatanya n'u Rwanda na Uganda bakamutera, kandi koko ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda na Uganda zari zigiye kwinjira muri Congo mu guhagarika Kabila, kuko u Rwanda rwari rubizi ko rutabikoze ngo rumutange. Ibibazo byari gukurikiraho byari kuba bibi cyane ku mutekano warwo. Ubwo rero rwari rugiye kwinjira muri Congo bwa kabiri mu ntambara yari igiye kwitwa ya kabiri ya Congo. Kabiri Kinshasa we yumvaga nta kingabo z'u Rwanda na Uganda zari mu birometero 2000 uvuye aho yarari, yumvaga ko ntacyo zari kumutwara. Mu Kinyarwanda ngo ni bya bindi ngamazi arashyuha ariko ntibagirwa wa wambeho. Ariko Rolande Zire Kabila we yakoze ikinyuranyo cy'ibi ngibi, ahubwo yibagirwa neza ko abo ngabo yatekerezaga gutyo. Aribo bamuzanye Kinshasa bagahindura inzozi z'impamo mu gihe ubuzima bwe bwose yari yarabaye harota ibyo yararimo. Aba rero yatekerezaga gutyo bari bazi ibyo ngibyo kumurusha, ndetse bari bafite na tekinike nyinshi bakoresha bakamugiraho byihuse, kandi nabyo ntago byari bigiye gutinda. Nibwo rero mu gihe ingabo ze zari zikimara kwigumura kuri Kabila zese zigenzura ibice binini by'uburasirazuba bwa Congo, ndetse ubwo nto byese biho Rwanda na Uganda umwanya gutegura igitero kuri Kabila no kumwumvisha. Ubundi umutima w'ubutegetsi bwa Kabila wari Kinshasa, rero kugira ngo imigambi yose Kabila yari afite isenyuke burundu, nuko Kinshasa yagombaga kwigarurirwa kandi vuba. Nibwo hahise hapanga igikorwa cyihuse cyagombaga gufata umwanya muto ingabo z'u Rwanda zikajya Kinshasa. Icyo gikorwa cya gisirikare nicyo cyahawe izina rya Operation Kitona cyamamaye mu isi yose. Ubwo nibwo ingabo 800 zarimo iz'u Rwanda ku mubare munini zari ziri kumwe n'abasirikare 31 b'Abagande bari bafite inshingano zo kurashisha imbunda ziremereye, nibo bari bagiye kujya muri icyo gikorwa. Bose hamwe bayuwe na James Kabarebe wari ufite ipeti rya koloneli icyo gihe. Imibare yari hari ntabwo kwari ukongera kugenda n'amaguru nk'uko byari byaragenze mu ntambara yo kuvanaho ubutegetsi bwa Mobutu, ahubwo hari hagiye gukoreshwa uburyo bushya bw'indege. Nibwo rero tariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 umwaka w'1998 izi ngabo zari zigiye muri operasiyo Kitona ku muvuduko uri hejuru, zahise zifata indege ya Boeing 727 ya Air Zaire yari ku kibuga cy'indege cya Goma, maze ikurwamo abagenzi ihita ikoreshwa mu koroshya akazi ko kujya Kinshasa, mu gihe Kabila we yari arimo atekereza ko ibishanga, amashyamba n'inzuzi biri hagati ya Goma na Kinshasa ari byinshi bitazapfa korohera ingabo z'u Rwanda kumugeraho. Abandi bo bari bamaze gufata indege yagombaga kugurukana izi ngabo ikazijyana hafi y'umujyi wa Kinshasa ugahita unigarurirwa. Nibwo rero mu mayiri ya gisirikare yihariye izi ngabo zagurukanywe n'indege zivanwe Goma zijyanwa ku kibuga cy'indege cya Kitona cyari mu birometero 2000 uvuye Goma. Kitona ni ikibuga cy'indege kinini cyubatswe mu ntara ya Bakongo, cyubakwa n'Abanyamerika mu gihe cy'intambara y'ubutita cyari giherereye mu ntara ya Bakongo. Aha Kitona rero hari mu birometero 550 werekeza Kinshasa ugereranyije ni Goma, aha hari koroshya akazi ko kujya Kinshasa. Impamvu yo kujya Kitona nanone kwari uko ahangaha hari mu bice by'uburengerazuba bwa Congo hafi y'ibyambu bya Congo, rero kubanza kwigarurira aka gace kakoraga ku nyanja ya Atlantique. Ibi rero byari karita ihambaye kandi yakataraboneka mu ntambara, kuko ku byambu niho havanwaga ibicuruzwa byinshi byabaga bizanywe n'amato bijyanwe Kinshasa ku murwa mukuru. Ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 umwaka w'1998 n'ubundi nibwo ingabo zari ziyobowe na James Kabarebe zari zigeze Kitona zikigera ku kibuga cy'indege cya Kitona ari naryo zina ryaha operasiyo ubwayo, zahise zigerura ikibuga cy'indege rwose, kuko iki kibuga cya Kitona cyari kirinzwe n'abasirikare bahoze mu gisirikare cya Mobutu basaga n'abatariyumvamo Kabila, ndetse aba nabo ntibyatinze kuko minota 30 bahanganye n'ingabo z'u Rwanda baratsinzwe, maze banamanika amaboko ahubwo banahitamo kwiyunga ku ngabo z'u Rwanda. Ubu bwumvikane bwo guhita biyunga ku ngabo z'u Rwanda bworohejwe n'uko James Kabarebe bari bamuzi neza, kuko yari yarabaye umugaba mukuru w'ingabo kandi bari bazi ubushobozi bwe, kuko yari yarayoboye intambara y'akataraboneka bakiri kumwe na shebuja wabo Marshal Mobutu. Ubwo rero nibwo hahise hatangira urugendo rwo kugana Kinshasa. Kuri Kabila kuvugira ingara n'igifaransa byose bitangira gukama amagambo ashira ivuga, kuko na n'ubu ngubu ingabo z'u Rwanda zari zimaze kujya mu birometero bikeye hanze y'umurwa mukuru wa Kinshasa. Nyirizina urugendo rwo kujya Kinshasa rwatangiye tariki ya 5 z'ukwezi kwa 8 umwaka w'1998 ubwo ingabo z'u Rwanda zatangizaga ibitero ku migi ari ku byambu ku nyanja ya Atlantique. Ubwo ni migi ya Banana na Mwanda yatandukanywaga n'ibirometero 6 gusa. Iyi nayo mu buryo bwihuse yahise ijya mu maboko y'ingabo z'u Rwanda, ndetse byihuse izi ngabo zose zifunga amayira yavanaga ibicuruzwa ku byambu bya Atlantique bijyana Kinshasa, muri make Kinshasa n'ibindi bice by'isuciye mu mazi byari bitandukanyijwe. James Kabarebe yabizi neza ko aramutse abashije kugenzura ibyambu yari kubashyize leta ya Kabila mu mazi abira, kuko ubuzima Kinshasa bwari kuba ikibazo, kandi ingabo ze zari zimaze kubigeraho kuko ubwo zari zimo zigenzura ikibuga cya Kitona, ndetse kandi n'imigi yari ku byambu yari yamaze kwigarurirwa. Hari hakurikiyeho kwigarurira urugomero rwa Inga ruri ku ruzi rwa Congo rwatangaga amashanyarazi muri Kinshasa yose ndetse no mu bindi bice by'uburengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ingabo zimaze kwigarurira ibyambu zakomeje urugendo, maze ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 8 umwaka w'1998 ingabo z'u Rwanda zigarurira undi mujyi witwa Boma.
Tariki ya 13 z'ukwezi kwa 8 zingabo z'u Rwanda zigarurira urugomero rw'amashanyarazi rwa Inga rwo kuruzi rwa Kongo ndetse ku munsi wakurikiyeho tariki ya 14 z'ukwezi kwa 8 urwo rugomero ruranazimwa ikinsha sumuriro nti wabo kigira yo hahinduka icura burindi ubwo no kabira yabonye ibintu ko bihinduye isura mu minsi 6 yakurikiye ingabo z'u Rwanda ku muvudu kuri hejuru zagenze birometri 110 aho zatsinze umusubiriza ingabo za leta ari nako zigenda zigarurira buri santimetero ku yindi ntakabuza zari zigiye Kinshasa ingabo za kabira zo zari zimaze kwereka shebuja ko nta ushobozi n'ubushake zifite byo guhangana n'ingabo z'u Rwanda kuko abanyarwanda baragatangaza mu kurwana intambara zabo aba bari hejuru cyane y'abanyekongo kabira waruzi neza ubushobozi ntagiranwa bw'ingabo z'u Rwanda kuko bwari bwaramuhaye kwitwa perezida yararimo yubona neza ko ibigiye kumuba hari nk'ibyabaye kuri Mobutu rwose hafi yaho yarabyumvaga ko kamubayeho ingabo za kabira nazicyoroshye zakoraga mu gihe zabonaga zibonye abanyarwanda kwa ruguti imbunda zikiyambura imyenda yazo zikiruka zigara mu mashyamba zikaminuka zikaburirwa irengero kuko kinyabupfura n'ubuyobozi buhamye n'umurava agatangaza by'ingabo z'u Rwanda byatumaga zigumana insinzi tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 James Kabarebe n'ingabo ze bari bageze ku birometero 30 mu burengerazuba bw'umujyi wa Kinshasa ahanga mu mujyi wa Kinshasa ibintu byaracitse noneho kabiri igitutu kiramurenga bya nyabyo noneho yari arimo abyumva ko insinzi ingabo z'u Rwanda zarimo zikozaho imitwe y'intoki nibwo hisemo gufata indege ahungagana mu mujyi wa Lubumbashi hageze amagambo yo kwishongora no kwirwanaho yashize ivuga none hatangira gutabaza amahanga nibwo yagiye muri SADC ni wa muryango uhuriwemo n'ibihugu byo mu majyepfo ya Afrika ratakamba ngo bamutabare ndetse nk'umuntu wese uhiriye mu nzu yapfunze imitwe bishoboka maze muri robbing yagatangaza yemerera guha umutungo kamere wa Kongo buri wese wari kumutabara rero byarangiye tariki ya 22 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 ibihugu bya Angola yayoborwaga na José Eduardo dos Santos Zimbabwe ya Robert Mugabe na Namibia ya Sam Nujoma bose bemeye kuza kumutabara ariko nawe akaba kwisanzura muri zahabu na diyama by'agatangaza bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Kabila nawe atekereza icyo mudashaka ariko ni mu nkiza abanyarwanda ubwo rero ku ngabo z'u Rwanda ibintu byari bigiye guhindura isura ikarita ikubuka nk'uko bigenda mu makarita yo mu rusimbi rwa Casino urugamba rwo kataraboneka rwari rubaziye bari bagiye guhura n'ingabo z'imyitozo ntagiranywa y'abanyangora ndetse n'ibikoresho by'abanyazimbabwe ingabo za Zimbabwe zese zinjira mu ntambara zirinze umujyi wa Kinshasa maze ingabo z'u Rwanda zisakiranaho maze mu rundi ruhande Eduardo dos Santos nawe yohereza ingabo ze ziciye mu majyepfo y'uruzi rwa Kongo zivuye mu gace ka Kabinda k'umurangora zituruka inyuma ingabo z'u Rwanda maze naho ruhani nk'oyo ku buryo zahise ziningarurira umujyi wa Mwanda umwe mu mujyi ingabo z'u Rwanda zahereyeho zifata ingabo z'u Rwanda zari zitewe imbere n'inyuma ahanga James Kabarebe wari uyoboye ingabo z'u Rwanda kubera igitutu cy'ingabo za Angola zari zimuturutse inyuma yese ahatizwa kugaba ibitero kuri Kinshasa ndetse nawe abikora uko maze yinjira ku muzenguruko w'umujyi ashaka kwigarurira ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njili aho yahanganye n'ingabo za Zimbabwe kugeza impande zombi zigabanya ikibuga cy'indege bamwe bafata igice kimwe n'abandi bafata ikindi ariko nanone ibitero by'ingabo z'abanyangora abanyazimbabwe ndetse n'ingabo za Kongo kongeraho n'abacanshuro bahoze muri FAR byabaye byinshi ku ngabo nkeya z'u Rwanda ku buryo mu mpera z'ukwezi kwa 8 no mu ntangiriro z'ukwezi kwa 9 ingabo z'u Rwanda zarwanaga intambara ku mpande zitandukanye arizo kwirwanaho ngo zidashira kandi zinashaka kujya muri Kinshasa umujyi ndani nk'uko byari bimeze kuva mbere y'uko intambara itangira abanyekongo bavugaga ikinyarwanda by'umwihariko abanyamurenge barimo bicwa nabi batemagurwa abandi bagatwikwa mu kwezi kwa 8 gushira n'ukwezi kwa 9 gutangira James Kabarebe yahise abibona ko gukomeza no guhangana ashaka kwinjira muri Kinshasa byari gutwara ubuzima bw'abaturage benshi bari mu mujyi wa Kinshasa icya kabiri umubare w'ingabo ze n'ibikoresho by'ibyari bikiya cyane ugiranyije n'abanyingura n'abanyazimbabwe bari batabaye Laurent Désiré Kabila yabonye ko amahitamo yo gukomeza kurwana kwari uko bagiye kumara ingabo ze nibwo rero yisanze asigaranye amahitamo makeya aha nibwo yahise ahamagara i Kigali maze umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe wari Vice Perezida Paul Kagame yahise amuha inama zagombaga kumuvana muri icyo kibazo nk'umujenerali w'igihangange wayoboye urugamba rwo kubohora u Rwanda akanahagarika Jenoside kandi akaba yihariye ku mayeri ya gisirikare yahise abwira James Kabarebe kumenya uko yitwara muri icyo kibazo kuko ingabo z'ibihugu byari bihanganye n'u Rwanda zashakaga gufata ingabo z'u Rwanda mpiri cyangwa se abanyarwanda bakemera kumanika amaboko ngo ntaho bakemera ko batsinzwe bagakirwa mu ndege nk'ingabo zatsinzwe ku rugamba James Kabarebe agaruka kuri iki gitero yavuze ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda uyu munsi Paul Kagame yavuze ko ibyo bitashoboka rwose ko nta musirikare w'u Rwanda umanika amaboko ahubwo icyari kigiye gukurikira ko ari kwivana mu maboko y'umwanzi wari ubwo singabo z'u Rwanda kandi rwose nawe ntiyabishakaga umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda mu mayeri ye yihariye yabwiye James Kabarebe kuva mu mirwanire y'intambara yo guhangana n'umuntu barebana conventional war bagakoresha uburyo bw'imirwanire bw'udutero shuma guerrilla war kandi birazwi neza ko muri iyi mirwanire abanyarwanda bari beza muri ibyo bihe kuko nk'icyo gihe ubwacyo benshi bari muri izo ngabo bari barayikoresheje mu gihe bahaga Perezida Habyarimana n'ingabo z'isomo rya gisirikare mu rugamba rwo kubohora u Rwanda icya kabiri umugaba w'ikirenga yahayemo inama James Kabarebe ko ari ukureka kurwanaga n'Ikinshasa ahubwo akareba ikibuga cy'indege cyari hafi aho ngaho ingabo ze zari kubasha kwigarurira
noneho nawe akohereza indege zari guturuka I Kigali zikaza kubatora. Ni ukuvuga ko amahitamo yari abiri. Aya mbere kwari kujya muri Congo Brazzaville ku kibuga cy'indege cya Pointe Noire cyangwa se kujya muri Angola ku kibuga cy'indege cya Makirado Zombo. Aha rero nibwo umugaba w'ikirenga yabagira inama yo kujya Makirado Zombo. Mu buryo bwihuse nibwo rero James Kabari wari uyoboye izo ngabo yasabye abatasi be kujya gutata icyo kibuga cy'indege n'inzira yabagezayo. Itsinda ry'ubutasi ryagaruye amakuru agaragaza ibyo izi ngabo zari zikeneye kugira ngo zijye Makirado Zombo. Aha Makirado Zombo hari mu majyepfo ya Angola ku birometero 360 ukurikije aho izi ngabo zari ziri, aho nta yandi mahitamo yari ahari uretse kujya aho hantu. Rero ubwo nibwo mu kwezi kwa cyenda hagati James Kabarebe yayoboye ingabo zazerekeza Makirado Zombo. Maze izi ngabo zihageze zasanze iki kibuga kirinzwe n'ingabo z'abanyangora zigera kuri 400, ariko aba bari bake cyane imbere y'ingabo z'u Rwanda. Kuko ubwabyo ntibanabashije kwihagararaho maze mu mwanya muto iki kibuga cy'indege cya Makirado Zombo gihita kigarurirwa n'ingabo z'u Rwanda. Ahanga igitego cya mbere cyari gitsinzwe. Ariko gusa hari hakiri akazi kenshi ko gukorwa ndetse n'urugendo runini rwo kugenda. Kuko icyo kibuga cy'indege cyari kimaze kwigarurwa n'icyari gifite ubushobozi bwo kwakira indege nini zari kubasha gucyura abasirikare bari aho ngaho. Cyari kibuga cy'indege gituye cyaranangiritse bikomeye ku buryo kuba indege nini za rutura zari kubasha kuhagurukira byari kugorana. Ingabo z'u Rwanda rero zikimara kwigarurira aha hantu, icya mbere zakoze ni ukwiyemeza kurinda ikibuga cy'indege ku kiguzi cyose byari gusaba kugeza ku munota wa nyuma. Icya kabiri nto kwabaye gusana iki kibuga cy'indege cyari cyarangiritse ndetse no kubaka ibindi bice byagombaga gufasha indege kuhagwa zigatwara abo basirikare. Ni nako byagenze kuko ako kanya hahise hashyirwaho umurongo w'ubwirinzi. Ni umurongo washyizwe ku birometero 100 uvuye kuri icyo kibuga cy'indege cya Makirado Zombo, maze urindwa n'ingabo z'u Rwanda. None izindi ngabo zasigaye nazo zahise zitangira gusana ikibuga. Ubu buryo bwo kugisana nabwo bwari bwihariye ubwabwo, kuko byasabaga ko indege zivana ibikoresho byose byo kubaka I Kigali bikagenwa Makirado Zombo kugira ngo iyo mirimo irangire. Iyi mirimo yatwaye ibyumweru byinshi ku buryo iki kibuga cy'indege cyasanwe kikongerwaho metero zigera ku 1400 ndetse kikanashyirwaho amatara yashoboraga kwifashishwa mu gihe cy'ijoro. Kandi ubwo ni nako ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda zarimo zihangana n'ingabo z'abanyengura zabaga zishaka kwisubiza iki kibuga cy'indege cya Makirado Zombo. Ni ibitero bitasibaga byahoraga hamanywa n'ijoro. Ibi byose byakozwe n'ingabo z'u Rwanda mu murava ntagereranywa, ku buryo n'ubwo kwiyumvisha urwego zakozemo ako kazi benshi batajya babyumva. Nyuma yo gusoza aka kazi noneho mu buryo bworoshye indege nini zahagurutse I Kigali, zabonye noneho uburyo bwo kugwa kuri iki kibuga cy'indege cya Makirado Zombo, noneho zitangira gucyura abasirikare b'abanyarwanda zibazana I Kigali mu rugo. Mu nshuro zigera kuri 30 indege zaje muri Makirado Zombo gutwara ingabo z'u Rwanda zari zihari. Ndetse ku rundi ruhande abasirikare b'abanyayuganda bari kumwe n'ingabo z'u Rwanda bari bafite inshingano zo kurashisha imbunda ziremereye nabo basubijwe I Kampala ari bazima, maze nabo bakirwa mu rufaya rw'ibyishimo ntagereranywa. Naho izindi ngabo z'abanyekongo zafatanyije n'u Rwanda nazo zemerewe kujyana n'izindi ngabo, ariko benshi ntibabyimiye ahubwo bahisemo kwisubiza mu miryango yabo. Abandi bahitamo kuguma muri Angola maze bagana mu gisirikare cya Unita ya Savimvi. Ingabo z'u Rwanda zari kuri Makirado Zombo zacyuwe mu rugo zose, ku buryo byageze mu mpera z'umwaka w'1998 mu minsi ya Noheli ingabo zose zimaze kugera I Kigali. Ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda muri operasiyo Kitona byagarutswe mu buryo bwihariye mu nyandiko z'abashakashatsi ndetse n'ibitabo by'abahanga ku ntambara. Byose nta na kimwe kibuzemo guhera ku buryo izi ngabo zakoresheje indege kugira ngo zigere I Kitona ndetse n'uburyo zarwanya urugamba rwazo. Ariko noneho bikaba agatangaza iyo bigeze ku nkuru yo kwivana mu maboko y'ingabo zari zibagose bakajya Makirado Zombo, aho babashije no kwigarurira ikibuga cy'indege, noneho zikabanza kugisana mbere y'uko indege ziza gutwara abasirikare bagataha mu rugo. Ibi byabaye ibigwi ntagereranywa by'ingabo z'u Rwanda mu isi, ku buryo iyo operasiyo Kitona uburyo yakozwemo ari rimwe mu masomo ahambaye kandi yihariye yigwa mu isi mu mashuri ya gisirikare mu bihugu bitandukanye, kuko ni imwe mu nkuru zihereye kandi z'akataraboneka ku mateka y'intambara mu isi by'umwihariko mu ntambara zo muri Afurika. General James Kabarebe wayoboye operasiyo ku ruhande rw'ingabo z'u Rwanda kugeza n'uyu munsi ni umwe mu bajenerali b'ibigwi by'agatangaza mu isi, ku buryo uretse abanyarwanda bamuzi n'abanyamahanga bamuzi cyane. Nyuma y'ikigihe rero ubwo intambara ya kabiri ya Kongo yendaga kugana ku musozo w'umwaka w'2002, uyu General James Kabarebe wayoboye operasiyo Kitona. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yamugize umugaba mukuru w'ingabo w'igisirikare cy'u Rwanda RDF. Izi ni inshingano yakoze imyaka 8 yose kugeza mu kwezi kwa kane mu mwaka w'2010, ubwo yagirwaga Minisitiri w'ingabo na bw'amarindi imyaka 8 kuri uwo mwanya. Maze mu kwa cumi mu mwaka w'2018 agirwa umujyanama wihariye mu bijyanye n'umutekano wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Uretse ibigwi byihariye bya General James Kabarebe byo kuyobora ingabo zari muri operasiyo Kitona, uyu mujenerali anafite imidari ishashagirana ku myenda ye nk'umusirikare w'akataraboneka wakoze akazi ke neza. Iyi midari irimo umudari wo kubohora u Rwanda ndetse n'undi wo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni uko nk'uko rero operasiyo Kitona yakozwe n'ingabo z'u Rwanda igasiga ibigwi by'agatangaza kandi by'akataraboneka mu mateka y'intambara mu isi yakozwe. Nk'uko Intsinzi TV twabyemeje rero, inkuru zose abakunzi bacu bifuza tuzajya tuzibagezaho, kuko iyi nkuru ubwayo ni icyifuzo cy'umukunzi wacu wayisabye, natwe rero twahisemo kuyimuha, kandi turizera ko ikiganiro kuri operasiyo Kitona cyamuryoheye.
ndetse n'abandi bakunzi ba Insensitive mwese iki kiganiro kigaruka ku bigwi n'amateka by'ingabo z'u Rwanda namwe gikomeza kubaryohera. Nsoza ndashimira mwese twabanye muri iki kiganiro hasigaye naho butaha mu bindi biganiro byacu. Iki kiganiro mwakurikiraga mwagitegurano Bizimana Christian, nongeye wagitunganyije nkanakibageza mu majwi nitwa Rick Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Cyane Imana ibarinde. Kundira ngabo z'u Rwanda ubupfura bwanyu n'ubwitange bibera urugero abanyamahanga aradiye fotore ku isonga izuba ryarakurasiye Rwanda aradiye vimaze gutabara amahoro yuzuye urwa Gasabo dore ubu nitwe turi ku isonga izuba ryarakurasiye Rwanda aradiye Amahoro yuzuye urwa Gasabo dore ubu nitwe turi ku isonga Amahoro yuzuye urwa Gasabo dore ubu nitwe turi ku isonga Amahoro yuzuye urwa Gasabo dore ubu nitwe turi ku isonga Aradiye fumanage Jojo, tu kota yali, wakuja.
mali zao RDF majeshi makali hatuwezi kuoga padui akicha kwa mbinu zozote tutamushambulia kweli nia yetu ni kulinda taifa letu viongozi wananchi na mali zao tulijitoa mwanga tuliapa hatutachoka kwa kulinda kwetu pande zote tuko chonjo tuko macho uwezo tunao na viongozi tunao mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde kwa hiyo majeshi songe ni twende kasi nabidi zote pia na molale disprini ni muhimu sana kaza ni mkanda tulinda inchi yetu mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mufu mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mufu ni sisi musingi waku ijenga Rwanda tusilale tusilegeze kwenye kasi umoja wetu ndiyo nguvu zetu kwa ushiriki ya no tutashinda mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mufu mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mufu ushuja wa RDF ni ule ule siku basi hatulegeze kamwe kwenye mashambulizi hatunaoga usiku na mchana tuko macho tuko chonjo mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde me hapa tuko hapa haturudi nyuma kamwe tutarinda nchi yetu na wananchi na mali zao RDF ni ngome yetu hatuwezi kuogopa adui akija kwa mbinu zozote tutamushambulia kweli mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mufu mambo sawa sawa leo jeshi la anga washa moto jeshi la mikuka ya gamo bayula tuitu mushinde mufu ngome yetu ngome yetu RDF ni ngome yetu ulale yetu kweli yatupa bidii ya kufanya kazi ngome yetu ngome yetu RDF ni ngome yetu ulale yetu kweli yatupa bidii ya kufanya kazi ni lazima tulinde inchi yetu ya amani ili ni jukumu letu la kulinda ngome yetu ni lazima tulinde tu ya mani ili ni jukumu letu la kulinda ngome yetu ngome yetu ngome yetu RDF ni ngome yetu ulale yetu kweli yatupa bidii ya kufanya kazi ngome yetu ngome yetu RDF ni ngome yetu ulale yetu kweli yatupa bidii ya kufanya kazi nashukuru sana tena wanajeshi Tu
kwakira muri 90 waje dufite umurava kubohora rwatubyaye inzara n'inyota n'imvura nyinshi cyane ntajya dukangaga ko twari tuzi cyo dushaka abagabo bibigango n'abasore beza cyane ntibigeze badohoka kwitangira rwababyaye basize imiryango yabo batanga ubuzima bwabo ngo barebe ko barokora umwana w'umunyarwanda intego bayigezeho inkota nyizamarere ubupfura n'umurava n'ubu turabigaragaza uburiye wa kwikuramo kuba inyangarwanda kuko u Rwanda ruratera reka reka niruterwa uya kane nyakanga 94 nkuko intwari zacu zari zarabiharaniye ntabwo tuzibagirwa karibwo twarwohoye aradiye faho ugeze ubu warabiharaniye mirasire izuba ryawe yaraje iraturasira isakara mu Rwanda ndetse igera n'imahanga ubutumwa bw'amahoro turabusohoza rwose Rwanda defense force dufatiye n'abaturage tukibakira igihugu ntamugayo yego umugaba mukuru w'ikirenga icyerekezo cyanyu ni rwo rumuri rwacu yego ngomeye yetu RDF ni ngome yetu olale yetu kweli yetumpa bidii ya kufanya kazi ngome yetu RDF ni ngome yetu olale yetu kweli yetumpa bidii ya kufanya kazi Ngome yetu RDF ni ngome yetu Olale yetu kweli Yatupa bidii ya kufanya kazi Sisi wanajeshi wa RDF Kulinda inchi ni jukumu letu Uwezo uchuzi kwa kweli vyote tunavyo Tutasonga mbele kwa maendeleo Ngome yetu RDF ni ngome yetu Olale yetu kweli Yatupa bidii ya kufanya kazi Ngome yetu RDF ni ngome yetu Olale yetu kweli Yatupa bidii ya kufanya kazi Jihugu chachu Zakuratira na batakuzi Nibibango nganza kuitanjire Jihugu chachu Turaguru chire hamwe banyarwanda Tubakuru Rwanda Rube rwiza cyane Uharanire guteza imbere Jihugu chachu Chatujaye Sintere tukitangire ishingano zacu Nibyo haranira gutera imbere wowe munyarwanda ushake numurava twibakira igihugu iterambere mu gihugu kuri buri wese rubyiruka imbaraga zacu nizo zikenewe amashuri imihanda amavuriro n'ibindi biguhishusho yo kureba urwanda ho rugeze ikora na buhanga mu rwanda n'indashyikirwa nta wundi uzubaka igihugu nitwe banyarwanda ni jyewe nawe n'uyu nuriya twese biratureba Baca umugani mu kinyarwanda bagira bati inkingi imwe ntigera inzu injishi yabyo n'ubumwe bw'abanyarwanda Chachu, aho wavuye niho habi, aho tugana niho
brethren from the south to the west. When did my mother end? Hey, yeah. Ubukura ni kwese tureza tugasangira tukanuzuzanya n'umunyarwanda ugeke nyarwanda korero rwanda bakanyarwanda yaba yibye amahire kuba narisanze n'umunyarwanda benshi baradusura bakirebera ibyizanya buranga ufite ubuyobozi bwiza buto bafi bukatugene nama mu byo dukora n'umugore mu rwanda yahawe ijambo no mu buyobozi Robochera rugendo n'imiturirwa iwacu nicyo kirango Rwanda waduhetse tuguhaye amaboko yacu oye nagishimisha nabonye ngo kuba n'umunyarwanda n'igihugu kiza cy'amahoro turishira tukisana winurebe turishira tukisana komata n'ubuki turishira tukisana hakuruka shinchakira iwacu n'amahoro sirakamwa wa mucho wa Tuanze kufana chera tugusika sidu kokisha bucho Imihigo myiza y'abayobozi tuyishyira mu bikorwa nta mukayo Shishikara utere imbere maze u Rwanda rwacu rube paradiso Aho bigeze twabaye indashyikirwa kubera ubukungu dufite mu Rwanda Impande n'impande umurimo wacu turawunoza Made in Rwanda yahawe agaciro ubu dukoresha ibyini wacu mu Rwanda Hanga umurimo wongera uhanga dukora dusagurire n'amahanga Nagishimisha nabonye ngo kuba n'umunyarwanda n'igihugu kiza cy'amahoro turishira tukisana winurebe turishira tukisana komata n'ubuki turishira tukisana iwacu n'amahoro uzazurebe twageze kuri byinshi tubyishatsemo intambwe yacome n'amakemwa kandi nagusobera inyuma tubikora tubikunze tubakura u Rwanda tubikesha ubuyobozi bwiza dufite twiteze imbere hacu ni heza duhigure imihigo myiza twahize nagishimisha nabonye ngo kuba n'umunyarwanda n'igihugu kiza cy'amahoro turishira tukisana winurebe turishira tukisana Shut up.
moja kwa moja kwa backstrain. Mafunzo ya jeshi yakaanza. Dogo mudogo kwa mafunzo na kuvuka chua vikwazo. Silaha ile nilifunzwa, siasa nzuri nilifunzwa. Kipindi kile nilipotoka nyumbani waliniuliza, nyumbani maswali yalikuwa ni mengi. Waliniuliza ya kwamba mimi naenda jeshi. Walifurahia. Papa na mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi. Papa na mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi. Sasa hivi mimi ni mtu mzima na nimekuwa, ya kale yote yamepita. Sasa hivi mimi ni mtu mzima na nimekuwa, ya kale yote yamepita. Safari ngumu na kazi ngumu, ili yapiti hivi niko salama. Kaza mukana na songa mbele, ili yapiti hivi niko salama. Surutisho kusawishi na mifano, ili yapiti hivi niko salama. Rani zigizaga dash down, ili yapiti hivi niko salama. Mili kitachi nusi papaike, ili yapiti hivi niko salama. All crawl, set side, I'm fire, fire, fire. Shambria tu vitani vitani moto moto. Moja kwa backstrain. Mafunzo ya jeshi yakaanza. Dogo mudogo kwa mafunzo na kuvuka chua vikwazo. Silaha ile nilifunzwa, sasa nzuri nilifunzwa. Sergeant Major, Walent of Satu, Walent of Sawan, Wale, Left Nanti, Captain Moto Moto, Major, Botani Moto Moto, Generals, Wale, Botani Moto Moto, Hatu Salawiya, Nitu Nashimiyana, Mambo Yetu Miyane, Hatu Teke Deski, Tunajivuru, Kitu Wamiya, Tunapangamiza. Kile nilipotoka nyumbani waliniuliza, mbani maswali yalikuwa ni mengi. Waliniuliza, nilipowaambia kwamba mimi naenda jeshi. Walifurahia. Papa na mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi. Papa na mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi. Sasa hivi mimi ni mtu mzima na nimekuwa, ya kale yote yamepita. Na nimekuwa, ya kale yote yamepita. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, nti mufite internet, ni musure Insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungura ubumenyi. Nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayamakuru meza akomeza abagereho. Insinzi TV. Isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.